Murakoze cyane bene data. Mu by'ukuri navuga ko ari nk'ijambo ryagukomeza mu buzima bwawe, impamba y'urugendo. Hariho abantu tubana nabo ugasanga ari mu bihe bye byo kugeragezwa cyangwa by'ikibazo runaka, yaba ari imfubyi, yaba ari umupfakazi, yaba ari umuntu utishoboye, yaba ari umuntu runaka ari mu gihe cye cyo kugeragezwa cyangwa cy'ibibazo runaka. Hari ibintu aba adukeneyeho, ushobora kuba ari ubufasha bufatika financially, ushobora kuba ari ukumusengera Imana igacisha muri za nzira zayo igihumbi igisubizo cye kimugeraho, cyangwa se nanone badukeneraho gutuza, tugatuza. Mu by'ukuri hari igihe usanga umuntu iyo ari mu bihe bye byo kugeragezwa, abantu ugasanga niba ubuze rata ubufasha wamufasha financially, musengere Imana muri za nzira icishamo igihumbi yabasha kumutabara, cyangwa se iturize aho kuba niba navuga ngo inkota yo gushengura umutima we mu magambo se, mu kumushungera se, cyangwa se igihe cyiza cyo ufana umuntu mu kibazo arimo. Please, please, hari abantu bakomeretse hano hanze, bakomerekejwe n'amagambo y'abantu bitewe n'igihe bari babakeneyemo, aho kugira ngo bababone ahubwo bakaba barabonye ari nk'abafana bo gufana ibigeragezo barimo cyangwa ibihe bibi barimo. Please, mufashe niba ubishoboye, senga, musengere, cyangwa se iturize wicecekere kugira ngo uyu muntu ye kubaho ubuzima bukomeretse. Murakoze cyane.